zanje nitwizanje orange myaka 20 niga mu mwaka wa kabiri ku kibondo duhanje kazi abanje mwamye mu ndimbo nka mama papa imigo yacu ndetse n'izindi zitandukanye uyu munsi nawe nje kubaririmbira ahubwo nje kubabwira umuvugo nakunda umuvugo ndatabaye ndatabana ndatishuri ndatubwenge ndatubwonko ndatabaye ntumudutoza kuvuga ibyiza binyurabose igihe gikibi iteka ryose tuvugeho yakwiye byose inyuma yacu ya mutoto izina makiri kutwe bose n'ebeshi umutoto tekufuteka